Ndi kubona mwitabiye cyane, abandi bari he? Sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Abo bantu batari gusubiza mwa bantu mwe, none ndabigenza gute? Dutangize ikorasi: nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzarugendana, nzarugendana. Niduhunga Umukiza we, nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana akadishi k'umuceri, nzakagendana. Ku izina Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ako ndi kubona mujabuye, nta muntu ari gukora ikimenyetso cy'umusaraba neza. Ku izina y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Bo reka basome ivanjiri, reka basome ivanjiri. Ngo tugiye ku murongo wa 27, handitse ngo kuri Zakayo. Sorry, don't cry. Yesu abaza ati ise ati ngo pa ntaho nzashaka. Imana iramusubiza iti iji yanje, humura, uzashaka. Yesu ati ndagaswira pa nawe uzigaroje mu bintu by'amajini. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Turishimiye njuga. Murakoze. Bo mbasobanurire, hari igihe ibintu mutabyumvishe. Na Yesu yaravuze ngo ugusabye umuhe. Sinzi impamvu rero gusaba abakobwa bakatwima. Sinzi impamvu ubwo basibye, twari tuzi ko baraduha. Ubwo rero bashimiye mwitabiye. Alo, utandaye hari kuburamo imwe. Iki ntego ko pasiteri? Oya, babwire ngo ndabongeza indi. Ndi mu itorero, babwire ngo abakirisitu ni benshi. Ndetse we ntacyo kanze mbabwire, bature ndeba ko turajana mu ntuza, mu kubaka za muri kabare, mu matora. Pasiteri. Ntawe uri kuzanamo ibintu by'amanyanga. Ese ko twavuganye yuko nzasanga wanshiriye ibiri muri ntuza, muri chambre, bimeze gutya? Okay, kambabwire bature, ndababesha yuko tugiye kubaka urusengero. Okay, umupasiteri wari umumpamagaye ngo yarabishimiye wa munsi. Pasiteri, muri chambre ni mwahe basiga barashyira Bibiliya? Muri Chambre. Muri kariye, mu ntuza, muri kariye turaza kubashakiramo imyenda myiza n'inkweto. Si uvuze ngo bagushakire ngo ebyiri muri ngo bagushyire ebyiri muri Imiguru ebyiri za bakeya muri bane ngaho. Ntabwo nari mvuze mu indaya ibiri muri chambre, mwari mwumvishe nabi. Ubwo twataha, muture ture n'Imana. Imana yavuze ntabwo yakwakira amasengesho zanyu mudatuye. None se twasenze, pasiteri? Mudasenga none ivanjiri nabasomeye. Ubwo se twihanye iki? Eh? Mwaduhanuriye iki? Sambanyi. Ninde usambanaga? Ujura. Ariko hari ikintu kimwe Petero yambwiye: muje muranywa itabi. Ego ko pasiteri. Muje muranywa Ko pasiteri. itabi. Uyu mupasiteri we kandi. Nywaye itabi mpita nibuka Imana irambwiye ngo hari umuntu wahiye mu misatsi, ashobora kuba yambaye ingofero akaza mu rusengero. Imana iramunyeretse. Umuntu ni Namwe ari uwo muntu mwamwibwira, yambaye rinete. Imana iramunyeretse. Ukuramo. Da uyu. Wa mugabo we, Yesu yagiye mu ijoro ataratwitse imisatsi. Kuki uza mu rusengero waratwitse imisatsi? Ni ukubera iki? Igikoma cyamenetseho. Gikoma? Igikoma. Gikoma si ko hamwe ari umukara, ahandi kukaba inzobe, ukagira ngo washizemo amavuta gurashirira. Ni igikoma cyamenetseho uruhande. Namubwira ye bantu, wamubwira. Bo. Mana, Mana, nkweretse ibi ngiye kuvuga ntombihagazeho n'amaguru abiri. Nkweretse ko iki cyatwitse umutsatsi ugifata ugitwike gikongoke gihire rimwe. Ibyo byose nubikora turashima izina ryawe. Nkweretse na pasiteri uri kunywa itabi uri muheri mutwike. Nkweretse n'izi ngegera turi kumwe ngo ni abakirisitu, ubafate ubakandakanda ubagire nk'imituza, nk'imyumbati yashaje yaboze. Mana, ubatwike. Ubatwike. Uwotse. Pasiteri, cana ikibiriti ubatwike. Umumuguhe. Cana ikibiriti. Umwotse. Amen. Amen. Yeah. Yeah. Babotse. Twizeye yuko nawe urataha ibyo bintu ukabikuraho nk'umukirisitu, ntabwo uzagaruka muri itorero. Okay. Nanjye nderetswe ngo Imana iragwanya uko kubera kunywa itabi. Irama mama. Kubera kunywa itabi iragwanya. Niyo mpamvu umunsi gumwe Imana yarampagurukije nijoro iti: "Ye mugabo, byuka iha umugore n'umwana mu buriri." Ndagenda, ndavuga ati: "Uyu mugore yabuze urubyaro, genda umusengere." Nuko ngeze mu rusengero, abakristu bose ndabasohora, umugore mujana mu cyumba cy'inyuma y'idini, ndamusengera, asohoka urubyaro yarubonye. Yewe mugabo, nawe ukumva ko ntanga abana, ibyo bitotsi nawe bikureho, muture dutahe. Ariko iyi ngegera twayinyuzamo inshira nubwo turi mu rusengero, tukamara twagira uhisha n'ikizongera gutwika imisatsi. Oya, abantu bari mu rusengero ni abagwanaga, ariko izo misatsi ntabwo zemewe. Ntabwo zemewe, umuntu yagihura ngo izo misatsi ntabwo zemewe. Mushire hano ibya Kayizari rero. Shira hano ibya Kayizari. Nanjye. Okay. Mbo twahagaze. Korari rya nyuma. Turabubaka abana. Nyuzamo ikindi gisirimbo kimwe ubu muri izo mpamvu. Nyina y'imbwa ra. Ngamutahe bwo. Okay, buri muntu afata ikintu cyatuye, nanjye cyakisanze mu kintu. Nyina y'imbwa se wayiturira ikagura. Kamamagare wa mupasiteri, mubwire ibimbaye we. Aro numbaza ibintu byinshi kuko ndi kurira. Bya bintu byose warabyishubije zanda, niba wari ngo wazipanze, nasanze ko ubwo urabyishura. Niba abana biriye byose babyishubije, uje no kubirira nje, ntawe byo mbirimo. Imana buriya irampanye, ntari bibirira rwose, nta kibazo. Bayi.